Mana tugarure bya bihe bya kera nk'ibyaba Dawidi, bya bihe nk'ibyaba Pawulo, Shadraka na Meshaki na Abedenego, ba Daniyeli mu rwobo rw'intare, ba Elisa, ba Mose, Aburahamu n'izindi ntumwa. Abagabo busuraga mwuka bakaguhamya mu bikomeye, ndetse natwe ba Bishop Gafaranga tugarure bya bihe. Oh haleluya. Mana tugarurire bya bihe bya Petero na Yohana, bemeye gupfa urupfu rw'agashinyaguro, none nibo bagabo b'icyitegererezo. Natwe abashumba duhe kugera ikirenge mu cy'intumwa zakoze ibikomeye. Oh haleluya. Kugira ngo natwe tubashe kuba abagabo bo guhamya agakiza kawe, kuko mwama agakiza kawe karakora karahindura, agakiza kawe kararema, agakiza kawe gahindura umuntu umugabo, agakiza kawe kajya kabasha kuritura imisozi, kajya kabasha gutanga icyerekezo. Mwami ngwino. Oh haleluya, haleluya. Abakomeye n'aboroheje bacuza umuborogo nawo, kubarengera bafite amafaranga n'amazu n'amamodoka n'ibimbere y'ubwisho, none Mana ndakwinginze umbere ubwisho. Oh data dusubize muri bya bihe mwana. Mana tugarure bya bindi bya Petero na Yohana, bya Petero na Yohana, bemeye gupfa urupfu rw'agashinyaguro wisome, bemeye gupfa urupfu rw'agashinyaguro, none nibo bagabo b'icyitegererezo. none nibo bagabo b'icyitegererezo. Natwe abashumba duhe kugera ikirenge mu cy'intumwa zawe, nawe twatugezayo kugira ngo tuzabone guhamya ubwiza bwawe Jehova. Kuko ni wowe Nabii, ni wowe nyawo. Duhe kugera ikirenge mu cy'intumwa, natwe tuzabasha kuba baguhamya yuko uri Imana idakora nk'abantu, kuri Imana itavuga nk'abantu, Imana isubiza. Mana ngera unyibutse bya bihe bya kera, Unyibutse bya bihe bya kera, ubwo nayoborwaga n'umwuka wawe, nongere mbe mushya nyobora vuba, neguteshuka mva mu byiza. Haleluya. Mana nongera unyibutse bya bihe bya kera, ubwo nayoborwaga n'umwuka wawe, nongere mbe mushya nyobora neguteshuka. Ndibuka Mana cya gihe ubwo nabanaga nawe, nta bya mirenge nari mfite, nari umugabo wo guhamya ubuntu bwawe Mana, nabaga nuzuye amahoro mu mutima, nari nuzuye umwuka wawe wera, akanwa kanjye katura ibyo
hasigaye katura amagambo yo kwihimbaza abakozi bawe. Mana tugarurire bya bihe, Mana dushaka kumva ijwi ryawe, dusobanukirwe inzira. Mana nyir'ubutse byari hetate ubwo nayoborwaga n'umwuka wawe. Nongere mbe mushya, Subire kugitangira, neguteshuka mva mu byizerwa. Mana tugarure bya bihe bya kera mwami, bya bihe twasengaga tutihimbaza, bya bihe nk'abapetero babayemo. Igarurire abashumba mwami, bya bihe twasengaga tukabona umucurarashe, wa munsi twasengaga abarwayi bagakira mwami. Garurire abashumba bya bihe, garurire abaririmbyi bya bihe mwami, garurire ababyeyi bya bihe, garurire abapapa bya bihe, garurire igihugu bya bihe mwami. Were guteshuka ku nshingano zawe mwami, ndakwinginze muri aka kanya mwami, garura bya bihe, kuzura ibihimbano by'umwuka, garura bya bihe mwami, twavugaga ijambo ry'umutima, garura rya bihe nka birya Samusoni yari arimo. Oh Jehova, bya bihe wakirizaga abarwayi bagakira, cyagiye wahumuraga impumyi zigahumuka, cyagiye mwami ku kidendezi abantu bagwagwamo bakavamo bafite ubuzima bushya. Tugarurire bya bihe Mana ngwino, ngwino wigaragaze, imitima yacu Mana irakunyotewe. Bamwe muri twebwe twaraguye, tugushijwe n'inyota y'iby'isi. Ngwino wigaragaze, ngwino Mana wigaragaze, ukeneye kuyoborwa n'umwuka wawe. abashumba bawe Mana, Wigaragaze, twese turagukeneye. kuyoborwa n'umwuka. Imitima yacu Mana iragushaka. Ngwino, Ngwino unyobore, uyobora itorero ryawe, uyobora abashumba bawe, uyobora abagabo, uyobora ababyeyi. Risa kisha tasikaya, ubasha kuyobora umuntu, ntabasha kuyobora. Wayoboye Abisirayeli ubageza mu gihugu cy'Isirayeli.